amahoro ya Kristo abane nawe, umugambi w'Imana ku buzima bwawe, ikuzo ryayo mu mateka yawe, ububasha bwayo mu bihe byacu. Nitwongere uyu munsi tubyiringire, tubyizere. Tugeze ku munsi wa 48 mu masengesho dukora yo gusabira iyi si tuyitakambira, ariko ari nako turimo tuzenguruka mu bubasha bw'ibisingizo by'Imana. Ni isengesho rya Yeriko turimo dukora tuzenguruka inkuta z'ibibazo, inkuta z'ibigeragezo, inkuta z'ibyaha, inkuta z'ibyago, inkuta z'iki cyorezo cy'iyi korona. Turimo turabigotesha ububasha bw'Imana. Ntabwo ari twe tubwira Imana, ni Imana yo ibitubwira ikaduha n'ingabire yo kubikora. Nicyo uyu munsi tugiye kuzirikana mu Ivanjili ya Luka umutwe wa 1 umurongo wa 67 kugeza ku murongo wa 79. Burya Imana izo umuntu, burya Imana irakuzi, burya Imana iragukunda, burya Imana yaraguteganyije. Nturi impanuka, ntabwo uri ikigeragezo, ntabwo uri umuvumo, ntabwo wavutse nabi, ntabwo uzabaho nabi, ntabwo uzamanjirwa, ntabwo uzaburanirwa. Nubwo wabona igisubizo cyaratinze kuza, nubwo wabona icyo wizeye wiringiye kitaraba mu gihe wabiteganyaga, uyu munsi hari indirimbo izaririmbwa mu buzima bwawe ivuga ngo nihasingizwe Nyagasani Imana ya Isiraheli, kuko yasuye umuryango we kandi akawucungura, akawukiza. Iyo ndirimbo izaririmbirwa mu buzima bwawe. Iyo ndirimbo Imana ituma mu buzima haza ibisingizo, hagaragara intsinzi yayo igihe cyayo gikwiye kigeze. Ngo igisabo cy'Imana gicundwa n'urambije, urambiwe yagiye. Wirambirwa, wivuga ngo ko nakoreye Imana, ko nasenze, ko nakoze ibikorwa by'urukundo, kubera iki ntarasubizwa? Zakariya yagumye mu Mana, aguma ku rutambiro, nubwo nta rubyaro yari yarabonye. Ntihabuza bamuryaniraga inzara, baturiya se nubwo akorera Imana ko nta mwana yabyaye, ko yabuze urubyaro, kuki itamwumva? Zakariya ashobora no kuba yarasabiye abandi bo bagahirwa, ariko we yari afite ubuzima, we na Elizabeti babayeho mu mutuzo. Uyu munsi Nyagasani azanye ingabire y'umutuzo mu buzima bwawe. Nimwubike iri jambo ryo muri Yozuwe umutwe wa 6 umurongo wa 10. Igihe Imana ibwira Abayisiraheli kuzenguruka ziriya nkuta za Yeriko, hari itegeko yabahaye: ntimusakuze. Reka mbasomere uwo murongo, ni ikintu gikomeye cyane mwese abashaka kugera ku ntsinzi y'Imana, kuko Imana ariyo igaragaza mu bihe byacu ikuzo ryayo. Imana yabwiye Abayisiraheli, yabahaye aya mabwiriza, irababwira iti mva mugende, ariko uko mugenda mwirinde urusaku, ntimusakuze, ntimugashaka iteka kwisobanura, ntimugashaka iteka gusobanura. Buriya hari igihe cya buri kintu cyose Nyagasani atanga ku bihe byose umuntu arimo aranyuramo. Imana yacu ni Imana idukunda cyane cyane, ku buryo buhebuje, ku buryo bukomeye, ku buryo Nyagasani iyo abona uko wahuye n'ibihe
bidasanzwe, ni nako nawe azakora ikintu kidasanzwe. Wenda bavuga baravuze, wenda ntihabuze n'abacika intege bakavuga bati yewe niba na Zakariya atarasubijwe iyo Mana turayishaka iki? Niba nuriye usenga apfuye ruriya rupfu cyangwa se ahuye na ziriya ngorane, cyangwa niba uriya wiyeguriye Imana ari we biriya bibayeho, yewe dukunda kuvuga, ariko ceceka. Uyu ngubu turi mu gihe cy'isengesho, tureke ububasha bw'Imana bukaba ari bwo butsinda. Zakariya aratwereka ko mu gihe yarimo asenga yiringiye Imana, icyo gihe niho Imana yaje kumwereka ko ubuzima bwe bwose yari isanzwe ibuzi, yarabuteganyije. Hari ibisubizo uzabona kera, ntuzagire ishyari ry'ababibona vuba. Kandi nanone ntugaheze amaso ku kibazo cyawe ngo bikwibagize kugirira abandi neza. Zakariya ari mu butumwa, yagumanye n'Imana nubwo atasubijwe. Gukorera Imana ntibikazemo condition ngo nitagira icya sinzagira ntya, nidakora ibi sinzakora ibi. Usanga kenshi tugira n'imihigo abantu biyaturiraho ngo ubwo Mana nungirira ntya nzagira ntya, nugira utya nzagira utya, ku buryo hari nabo usanga nibikomera avuga ngo bya bindi nari naremeye byarananiye. Imana no mubyeyi w'impuhwe, hari igihe umuntu yigerezaho akiyemeza ibyo azi neza ko nawe ubwe bidashoboka, ariko hari n'igihe abyiyemeza ntamenye ko ashobozwa na Kristo umutera imbaraga. Kamere ya muntu irihuta, ururimi rurabanguka, amasantima, amarangamutima yacu akunda guhubuka mu kuvuga. Zakariya aracecetse, akomeza kunamba ku Mana. Ariko igihe kigeze, Imana itanga ikimenyetso cyuzaba umuhanuzi w'isezerano rishya hagati y'irya kera n'irishya, akaba ari uzategura inzira ya Nyagasani ko azavuka kuri Zakariya na Elizabeth, kandi bari mu zabukuru. Hari abantu benshi bari mu zabukuru, hari ibintu byinshi tuvuga ngo bizamera gute, bizagenda gute, byaratinze. Reba mu muryango wawe, reba mu buzima bwawe, reba mu bagenzi bawe. Uyu munsi Nyagasani arongera kuduha ingabire yo kwemera kwirekuye, kwemera kwizeye, ukwemera gutegereza, ukwemera kwitangira abandi kutagamije kubanza guhabwa, mu kuri inyungu, mu kwemera Imana, mu gushaka Imana. Imana idukunda ku buntu, nidushyire mu rukundo rw'ubuntu, tuyisenge sans condition, tuyikorere sans condition, tuyubahe sans condition, kandi tubane nayo mu bihe byose. Nuko Zakariya yuzura Roho Mutagatifu ahanura avuga ati nihasingizwe Nyagasani Imana ya Isiraheli, kuko yasuye umuryango we kandi akawukiza. Yawugobotoreye ububasha budukiza mu nzu ya Dawidi umugaragu we, nkuko abahanuzi be batagatifu bari barabitumenyesheje kuva kera ko azadukiza abanzi bacu, akatubohora
akatugobotora mu nzara z'abatwanga bose. Yagiriye impuhwe ababyeyi bacu, yibuka isezerano rye ritagatifu, ya ndahiro yagiriye Aburahamu umubyeyi wacu, avuga ko namara kutugobotora mu maboko y'abanzi bacu azaduha kumukorera ntacyo twikanga. Tukarangwa n'ubuyoboke hamwe n'ubutungane iminsi yo kubaho kwacu. Nawe rero wakana uzitwa umuhanuzi w'umusumba byose, kuko uzabanziriza Nyagasani ngo umutegurire amayira, ukamenyesha umuryango w'umukiro bazakesha kubabarirwa ibyaha byabo, kuko Imana yacu igira impuhwe zihebuje, ari nazo zatumye zuba rirashe amanuka mu ijuru aje kudusura, akabonekera abari mu mwijima no mu gicuku cy'urupfu, kugira ngo atuyobore mu nzira y'amahoro. Yasingizwe Nyagasani Imana ya Isiraheli, kuko yasuye umuryango wawe, kuko yasuye ubuzima bwawe, kuko yasuye akarere, igihugu cyawe, kuko yasuye iyi si yacu turimo muri ibi bihe by'iki cyorezo, kandi akaducungura. Gutinda kw'ibihe, gutinda gusubizwa, gutinda kw'ikintu icyo ari cyo cyose mu buzima ntabwo ari ugukererwa kw'Imana, uko Imana iba yakeresheje icyo tuyibwira. Ni ukudusukure, itunagure, idukomeze, twakirane ibyishimo ibigeragezo tuhura nabyo, ndetse tubeho muri byose dukomeza kwitanga, dukomeza gukorera Imana, dukomeza kwizirika ku gushaka kwayo. Niyo ubwayo izahesha izina ryayo ikuzo n'icyubahiro, kuko yarabivuze, yabivugishije abahanuzi, byaranditswe. Igihe nikigera, iby'Imana yakubwiye, iby'Imana yakwanditse, icy'Imana yakuremeye, icy'Imana yandemeye, icy'Imana ishaka kutubwirira muri ibi bihe kizasohora. Nyagasani yongere kutwereka ko zuba rirashe yamanutse, yaje kudusura. Naza gusure uyu munsi, ngwino zuba rirashe, usure abari mu gicuku cy'umwijima, mu gicuku cy'urupfu, kandi utuyobore mu nzira y'amahoro.